abateze amatwi Kayo Venziza TV
twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro n'umugisha tubonera ku mwami wacu Yesu Kristo. Uyu munsi twagize umugisha wo kubonana n'abagize korari. Korari yitwa ngo iki? Yitwa Abaragwa b'Ijuru Family Choir. Abaragwa b'Ijuru Family Choir. Uyu tuvuga nawe uri imbere zanjye yitwa nde? Yitwa Harimana Amani Celeste. Amani Celeste. Umunyamakuru muvugana ni Ndungutse Abraham nk'uko bisanzwe. Ahangaha turi twa turi mu ntara ya Ngoro muri Ngororero. Ni akarere ka Ngororero. Ariko twa turi muri cyo bita ni ntara yihe? Nani Ngororero? Ivuga butumwa ya Kiganda. Ya Kiganda. Ubwo mukora kuri itorero? Mukamukora kuri itorero? Twebwe dukomoka ku itorero rya Bihandagara ho mu ntara ya Kingo. Namwumvishije amakuru mu minsi ishize ko muri hafi gusohora indirimbo amajwi ndetse n'amashusho. Bimeze gute? Mbo icyo gikorwa kirahari. Tugifite tariki 13 z'ukwezi kwa 8. Yego. 2023. Yego. Ejo bundi ubu hari kubura ibyumweru bitatu uhereye uyu munsi turi. Yego. Korari yanyu yaba imaze igihe kingana iki ikora? Mbo korari yacu imaze igihe kirekire. Ariko kitari kirekire cyane yatangiye igihumbi kimwe 1998. Itangira yitwa Ubwiza bw'Ahazaza. Yego. Noneho iza gukura uko imyaka yagendaga itambuka ibihe bihe ibindi. 2007 niho yaje kwitwa korari Abaragwa b'Ijuru. Abaragwa b'Ijuru. Yego 2007. Yego. Noneho ubwo twarakomeje nta rusengero twari dufite. Urusengero twabigize mu ruhare kugira ngo urusengero rwubakwe, ubu rwarubatswe. Kugeza 2015 urusengero twari tumaze kurwuzuza. Noneho 2016-2017 nibwo twatangiye kuririmba indirimbo zacu, cyane ko mbere twakoreshaga indirimbo z'abandi. Yego. 2017 nibwo twatangiye gukoresha indirimbo zacu, dutangira no gucurangisha imiziki bimwe bita gucurisha. Ducuranga kuri radio. Yego. Noneho umuziki twacurishije tukawushyira tukawushyira kuri memory card, tukayicuranga muri radio, tukaririmbira aho ngaho. Urumva twari tukigasa cyane. Birumvikana. Uko rero byakomeje kujya byigira imbere. 2019 nibwo twakoresheje audio volume ya mbere kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro, niho twayikoreye. Ubu irahari? Irahari. Yitwa nguki? Ubwo yitwa Tera Intambwe. Twari turashyira ahagaragara mu kwezi kwa kane 2020. Nuko kuri ya tariki namwe muzi mwese COVID ibirabizanye. Birumvikana. Ubwo ibyo gushyira ahagaragara bihagarira aho ngaho. Nifuza ko wihutisha kugira ngo tumenye uko ibintu bimeze. Ubwo rero tugiye imbere twihuse cyane. Mana yakomeje kuturinda. Ubwo COVID irangiye twakomeje n'ubundi kwiyunganya, ntabwo twacitse intege. Ubwo nibwo rero twicaye muri iyi minsi yashize duteganya ko duproposa ko ejo muri tariki 13 noneho tuzashyira ahagaragara. Ariko mu cyumweru gishize n'ubundi twagiye gukoresha video ndetse na audio volume ya kabiri, ubwo na video volume ya mbere, ubwo nani byo tuzashyira ahagaragara. Mbo video volume ya mbere igizwe n'indirimbo zingahe? Audio volume ya kabiri n'indirimbo zingahe? Mbo ntabwo yose turarangiza kuyikora, ariko izaba igizwe n'ingingo z'indirimbo zingahe? Izaba igizwe n'indirimbo 10. Yego. Nuko n'ubundi volume ya mbere ya audio n'ubundi igizwe n'indirimbo 10, ariko ubu twabaye dukoze 5 zo kuri volume ya kabiri. Mbo ndivuga ni ibintu byiza cyane. Nigeze numva mu kanya muririmba indirimbo, wenda baza kunkurikira kuri YouTube mu kanya ndaza kwibashyiriraho nyuma yuko tugirana iki kiganiro. Iyo ndirimbo ndaza kumvisha abantu, ese nayo iri mu ndirimbo muzasohora ku mashusho? Mbo ni ukuvuga ngo twarembye indirimbo nyinshi. Hari iyo mushorejeho? Iyo dusorejeho ntabwo turayikorera amashusho. Hari izindi nyinshi nziza kandi nyinshi. Ubwo rero iyo cyakora wenda izakurikiraho. Mbo ntacyo bitwaye kugira ngo abantu bamanze kumenya uburyohe bw'ibihangano byanyu. Nuko niyo baza kuyumva baraza kumenya ibyiza birimo. Ese hari YouTube channel mwaba mwarashinze ku buryo tuzadusanga indirimbo zanyu cyangwa tuzayibona kuwo munsi? Mbo ntabwo turayifungura amagingo aya, ariko uwo munsi YouTube channel izararyiye ahagaragara ndetse n'indirimbo ziriho. Abatwumva se wabakangurira iki kugira niba bazitabira iki giterane? Mbo icyo nabakangurira ni uko twese turi mu murongo wo kwamamaza ubutumwa bwiza. Yego.
kandi twiyemeje kugenda. Yego. Niba twariyemeje kugenda twaranahamagawe. Yego. Kwese tumenye ko twahamagawe buri umuntu wese mu mpano ye nuko yayizana kazana impano ye iyo yita nto nange nkazana iyanje nunda kazaniye tukaza twese habitsamuye tugakora umurimo wivuga butumwa cyane ko icyo gihe nubundi n'icyo kizaba kigenderewe buri wese namurarika kugira ngo azaze yumve ibyiza biri muri izo ndirimbo dufatanye kwamamaza ubutumwa bwiza kwisi yose na ubusengwa amwe mwitwaje n'umutoza mukaba muri kumwe hano bo umutoza turi kumwe yakwegera imbere tukavugana umutoza baba kwita nde kuzo cyane nitwa Ingabire Samuel ariko ku mazina bampimba nitwa Saming. Saming ariko numvishe mukanya ntimo muririmba bavuga ko ufite n'ibihangano bya kuri YouTube. Kuri YouTube biriho. Nawe uri umuhanzi nyirizina. Umuhanzi. Mu minsi ishize miriko kugomba kuri radio ijwi by'ibiringo nawe wajyanye ibihangano. Byiza cyane. Ugeze inshuro ebyiri. Kugeza ubu ngubu se mbere yuko tuvugana nuko uri muri korali. Ibyawe babisanga he? Ibyanje ba iyo wanditse mo ijambo Saming. Saming TV. Uyu tubona ibihangano byanjye byose. Amen. Mbo ubwo nsanze maze kumenya ko uri umutoza w'ikorali ariko se ikorali ntangorano gihura nazora ndabonye benshi ari ababyeyi ese ufitemo n'abajene aha ngaha nta bajene barimo turi abantu b'ababyeyi kandi burya gusa yitoza abantu bakuru yego biratandukanye no gutoza abantu babana kuko aha ngaha nta ukorera undi twese dukorera umwami umwe kuko ibihembo tubitegereje rimwe umunsi umwe yego umunsi urizina umunsi Yesu azabagaruka niki se wasaba korali yawe mu gihe mugitegereje gusohora ira video cyangwa ira gahunda iri imbere koze cyane icyo ngiye nsaba aba barinji ni ukomeza gushyiramo imbaraga turacyari muri base kugira ngo ibintu tuzakora yaba azabibona kandi n'ubutumwa tugenda dutanga nibumara kukwira isi yose Yesu azahereko agaruka nta gucika intege rero nicyo kintu nsaba iyi korali kandi nsaba namwe mudukurikiye kugira ngo mudutere inkunga zabize amashitsengesho zabize uburyo bufatika kugira ngo nubwo amafaranga ese urahugize yari umuntu ugize uburyo bwo gukunda korali yanyu akaba yifuza kubatera inkunga yanyuza kuyihe nimero cyangwa kuyihe banke yanyuza kuri 0788 333 yego 9759 wasubiramo kugira ngo uzabyumva ashobora kuba n'umunyamahanga ariko akumva ko 0788 yego 333 979 599 yanditseho Harerimana Amani Celestin Imana ibaho umugisha kandi ikomeze kubaguriza impano ese umutungo mukuraye mbere yuko nsoza umutungo kugira ngo bibashe kugenda neza ko nzi ko ibintu bisaba umutungo mwinshi umutungo muvane ubundi mu kintu Imana yaduhaye ikintu bita ubusonga yego mbere hari igihe yego ubutunzi yego amafaranga n'impano ibyo bintu byose rero turabifite umutungo wacu dukoresha aha ngaha nta handi hadukura amafaranga Imana ibahe umugisha urakoze cyane kandi ikomeze kubaguriza impano ubundi bagwiriza n'ubwenge ibihangano byanyu bibashe gukundwa kandi amaherezo abenshi bazabyumva bizabakize tuzajya no mu bwami bwo mu ijuru mu izina rya Yesu amen.